Ese Edimo, ni wowe? Ese urabona ari inde? Nese amakuru ndi kumva ntago ariyo? Ayahe se kandi? Koko munari nzi ko ufunze rero. Hari amakuru aragenda, ibyo se ukabikura he? Yego koma, natahanye na Jarika ari kumbwira uburyo bagufunze. Nari ntunguwe no kubona ahubwo duhurira muri quartier z'iwacu. Uwo murari ndaha ntaho nagiye. Komana. None se umeze ute ahubwo? Mba ndaho nyine. Ku ishuri biragenda? Si ubizi se, ni ukurushya iminsi gusa. Sha mujye mureka kuvuga gutyo. Ubumwe ntabwo muzi ubuzima buri hano hanze. Eka. Mujye mwiga mani mushyizeho umuhate, kuko iyi si gusohoka utarize neza biragukaranga. Nasha nabagira inama yo kwiga kabisa, kuko nanjye ngira amahirwe sha nagaruka mu ishuri. Gusa simbizi neza. Uzagaruka ahubwo wige n'undi bisanzwe. Ihorere sha, ihorere. Uvuga nuko abatarabona. Ivugira ariko jya wiga man, jya wiga cyane ushyire mu muhate, urumva ba pasi ujye ubansubiriza nyine babwiye nabo bige cyane. Yewe ko hano hanze ibintu birakomeye pe. Papa ese ugira ngo turacyavugana cyane? Papa si bisibi. Nde no guca umwe agenda undi agaruka bikaragira gutyo gusa. Seko numva ikigo cyahindutse bite? Bakirabishye wagira ngo n'abayobozi bakibamo. Sha ningira amahirwe wenda nzaza kubasura. Bazaza urebe gusa nyine bazatungurwa, ubu najye numvaga nzaza kugusura ejo bundi. Humura rero ndahari, uzababwiye ko mari cyane ntaho nagiye. Ahubwo ushobora no guhura n'abandi banyeshuri barimo barataha. Ariko rata nabigiye no kure cyane, narafunzwe pe. Narafunzwe ariko nagiriwe Imana nyine, girirwa ubuntu.